Amahoro y'Imana hose kandi kuri bose, by'umwihariko mwe mukurikiranye Umuseke Magic TV. Uyu munsi nkaba nabateguriye ibintu birindwi ushobora kuba wakoresha uvana ibizinga mu myenda yawe. Ushobora kuba ufite imyenda wari ugiye kuzajugunya kubera ibizinga, ariko uyu munsi nkaba nazanye ibintu birindwi wakwifashisha kugira ngo ukure ibizinga mu myenda yawe. Nkwibutsa ko muri ibi bintu uko ari birindwi, wemerewe gukoreshamo kimwe bitewe n'ikibashije kukorohera. Nkwaye ikaze ku Museke Magic TV. Icya mbere na mbere wifashisha urimo urakura imyenda mo ibizinga, ni umutobe w'indimu, ukawukamurira ahari ikizinga, ubundi ugategereza iminota 15. Wamara gutegereza iminota 15, ubundi ukawumeshesha amazi meza n'isabune. Ibizinga bivamo neza cyane. Ndabisubiramo, ufata umutobe w'indimu, warangiza ugakamurira ahari ikizinga, ugategereza iminota 15, maze ubundi ukamesesha amazi meza n'isabune. Ibizinga biva mu mwenda nta kabuza. Icya kabiri, hari imyenda usanga yaragiyemo ibizinga by'ibara ritukura cyangwa ibizinga by'amaraso. Ibyo bizinga rero nta kindi kintu kibikuraho. Ufata ahantu hari ikizinga ukanyanyagizaho umunyu, warangiza ukawinika iminota 20 mu mazi. Ubu buryo rwose ni bwiza cyane kandi burizewe. Ndabisubiramo, ni ukuvuga ngo hari imyenda iba ifite ibizinga by'ibara ritukura cyangwa se ibizinga by'amaraso. Ufata ahantu hari ikizinga ukanyanyagizaho umunyu, wamara kunyanyagizaho umunyu, ubundi ukawinika iminota 20, warangiza ukaza kuwumesa. Ibizinga bivaho neza cyane kandi buno buryo burizewe. Mu buryo bwa gatatu, ufata umuti wa spray cyangwa se amoniya, ya miti ikunda guhanagura ibirahure ndetse n'inzugi, warangiza ukawusuka ahari ikizinga, ubundi ugategereza iminota 15. Ubu buryo burizewe. Ndasubiramo, hari umuti bita spray cyangwa se amoniya, imwe ikunda guhanagura ibirahure cyangwa inzugi. Urawufata ukawunyanyagiza ahantu hari ikizinga, ugategereza iminota 15, warangiza ukawumesa n'amazi meza n'isabune. Ibizinga bivamo neza cyane kandi buno buryo nabwo burizewe. Uburyo bwa kane wakoresha wifashisha mu buryo bwo kuvana ibizinga mu myenda, ufata alukoro, warangiza ugasuka ahari ikizinga, ubundi ukamesa n'amazi meza n'isabune. Ndabisubiramo, ufata alukoro ugasuka ahari ikizinga, wamara gusuka ahari ikizinga ugahita umesa n'amazi meza n'isabune, ikizinga kivamo neza cyane. Uburyo bwa gatanu wakwifashisha ukura ibizinga mu mwenda, ufata amazi ndetse na vinegere. Ni ukuvuga ngo ufata amazi akonje litiro 2, ugashyiramo igice cy'igikombe cya vinegere, warangiza ukinikamo umwenda, wamara kwinikamo umwenda ubundi ukawumesa neza, ibizinga bivamo neza cyane. Ndasubiramo, wifashisha amazi ndetse na vinegere. Amazi akonje litiro 2 n'igice cy'igikombe cya vinegere, warangiza ukinikamo umwenda wawe ubundi ukawumesa, ibizinga bivamo neza cyane. Uburyo bwa gatandatu nabwo bwizewe bwo gukuramo ibizinga mu myenda, ni ukuvuga ngo hari poroduwi, ziriya poroduwi zidefiriza imisatsi. Ni ukuvuga ngo ufata iriya poroduwi ugasiga ahari ikizinga, wamara gusiga ahari ikizinga ubundi ukamesa, ibizinga bivamo neza cyane. Cyangwa se hari igihe usanga imyenda iba ifite ibizinga byinshi cyane, ni ukuvuga ngo ufata iriya poroduwi warangiza ukayisuka mu mazi, wamara kuyisuka mu mazi ukinikamo umwenda isaha yose, nyuma y'isaha warangiza ukawumesa, ibizinga usanga byavuyemo. Ubundi buryo bwa karindwi ari nabwo nsorezaho, ni ukuvuga ngo hari imyenda usanga aba ari amatise nyine ikomeye, iriya myenda ikomeye. Iyo yajemo ikizinga, ufata vinaigre, warangiza ugasuka ahari ikizinga, ugafata uburoso, warangiza ugakuba. Ndabikubwiye neza, ibi bintu birakora, ibizinga uzasanga byavuyemo. Ndagisubiramo iki? Ufata vinaigre, warangiza ugafata n'uburoso ku mwenda w'itisi, ariko imyenda ikomeye, ntabwo wabikora ku mwenda woroshye utazawuca. Ukoresha ku myenda ikomeye y'amatisi, ugafata uburoso, warangiza ugafata vinaigre ukayisuka ahari ikizinga, warangiza ugakubisha uburoso, ikizinga kivamo neza cyane. Nkomeza kugushimira ko uba wabanye natwe hano ku Museke Magic TV. Ndakwereka hasi akantu gatukura kugira ngo ukoreho, numara gukoraho hazahita haza inzogera, iyo nzogera ihita iza kugira ngo nayo uyikoreho, buri kiganiro cyose dushyizeho ujye uhita ukibonera ku gihe. Ibihe byiza, ukomeze kuyikurikiranira Umuseke Magic TV. Ciao ciao.